Muraho mwese abadukurikiye hano kuri No Max TV. Ndabasuhuje cyane kandi nabashimira ko mugumije kutwereka ko turi kumwe. Nkuko musanzwe mubizi, No Max TV ni umuyoboro wagezeho amakuru atandukanye buri munsi, amakuru ajyanye n'ubushakashatsi, amakuru y'imyidagaduro, amakuru ajyanye n'akazi, inama zitandukanye n'andi wakenera mu buzima bwa buri munsi. Ese waba wari uzi ko hari uburyo ushobora gukoresha ukagura amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro kinini bigusabye? Kanda subscribe, share, like ndetse duhe na comment kugira ngo ubashe kumukurikirana ama video yacu hano kuri No Max TV. Uyu munsi rero twabateguriye uburyo bugera ku 10 ushobora gukoresha ugakorera amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro kinini bigusabye. Uburyo bwa mbere rero ni ubuhe? Uburyo bwa mbere ni uguhanga YouTube channel. Nkuko amamiliyoni y'ama video arebwa umunsi ku munsi kuri YouTube, ubu nabwo ni uburyo bwiza wakoresha ukabasha kwinjiza amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro kinini bigusabye. Usabwa iki rero kugira ngo ubashe guhanga YouTube channel yawe? Guhanga YouTube channel biroroshye kuri buri wese wujuje ibisabwa. Icyo usabwa ni iki? Usabwa kuba ufite Google account yawe dusanzwe twita nka Gmail, usabwa kuba ufite smartphone yawe kuko ariyo turi kureba hano kano kanya. Usabwa ndetse kuba ufite ubushobozi bwo gutanga amasomo runaka kuri YouTube yawe binyuze mu buryo bw'ama video, binyuze mu bundi buryo bwo kwigisha andi masomo byafasha abantu benshi kuri YouTube. YouTube rero ushobora kubona amafaranga binyuze mu buryo bw'uko amasomo yawe yakunzwe n'abantu benshi, yakurikiwe n'abantu benshi. Hari igihe kigera ba nyiri guhanga YouTube bagatangira kukwishyura kuko uba uri kubafasha guteza imbere urubuga rwa internet binyuze kuri YouTube. Ku mwanya wa kabiri turahasanga kugenzura imbuga z'amakampani. Kugenzura imbuga z'amakampani ni uburyo wakoresha ukabasha kwinjiza amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro bigusabye. Imbuga nkoranyambaga ni ikintu gitwara umwanya munini abantu benshi muri kino gihe, kugeza naho usanga abantu batagihura kubera imbuga nkoranyambaga. Aha rero ushobora gusanga n'amakampani menshi ahuze cyane afite akazi kenshi adashobora kubona umwanya wo kwiteza mbuga nkoranyambaga. Aha rero iyo ufashe imbuga nkoranyambaga z'amakampani nka za YouTube, WhatsApp, Facebook, Twitter n'ibindi, ukabasha kuzikoresha mu buryo bwo kwamamariza, mu buryo bwo kubateza imbere, mu buryo bwo gukusanya ibitekerezo, aha ngaha uburi kubafasha barakwishyura. Ubu nabwo ni uburyo wakoresha kuri telefoni yawe ukabasha kwinjiza amafaranga. Ku mwanya wa gatatu turahasanga kwamamaza ibikorwa by'abandi. Hari amakampani menshi akunze gushaka abakomisiyoneri cyangwa se abantu bayafasha kwamamaza ibicuruzwa byabo. Kwamamaza ibicuruzwa by'amakampani byagufasha gukorera amafaranga kuri YouTube ukoresheje telefone yawe kandi mu buryo bworoshye wifashishije imbuga nkoranyambaga za YouTube, Twitter, Facebook, WhatsApp n'izindi. Urugero twaguha nka kampani ya Amazon, aho ushobora gufata ibicuruzwa byayo wabifata ukabigurisha. Iyo ubigurishije baguha link. Iyo link iguhuza n'umukiriya. Iyo waje kugusha bya bicuruzwa wishyurwa amafaranga twakwita nka komisiyo. Ubu nabwo ni uburyo wakoresha ukinjiza amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro kinini bigusabye. Ku mwanya wa kane twasanga gushaka inshuti nyinshi ku mbuga zawe. Imbuga zawe hashobora kubamo Twitter, hashobora kubamo Facebook, hashobora kubamo YouTube, hashobora kubamo Instagram. Iyo ufite abafollowers benshi burya naho ufite umutungo munini kandi uhambaye. Aha rero ushobora kwibaza ngo ni gute kuba mfite inshuti nyinshi byamfasha kwinjiza amafaranga nta gishoro kizemo cyangwa se nkoresheje telefone yanjye. Ibi ni ukuri. Mu buhe buryo? Gutya. Uzabona business nyinshi cyangwa se amakampani menshi ashaka kwamamaza ibicuruzwa byayo. Aya rero iyo akubonye ufite abafollowers benshi, views nyinshi n'ibindi, aha ngaha ushobora gukoresha imbuga zawe cyangwa se akazigura mu kwamamaza. Aha rero mu gihe ari kukwishyura urumva ko uri gukorera amafaranga kuri telefone yawe kandi mu buryo budahenze, butakugoye, butagusabye igishoro gihambaye. Ku mwanya wa gatanu tuhasanga gukosora video za business zitandukanye. Ama business menshi akenera gutanga amasomo agaragaza neza kandi yumvikanishije kuba byaje.
ariko ugasanga nafite umwanya n'uburyo buhagije bwo kura za video bwo kwamamaza kura neza ya masomo yazo. Aha rero ushobora gukora tisha telefone yawe ukoresha application zitandukanye, urugero Adobe Rush app ni application ushobora gukoresha ukadesigninga video yawe neza, ibicuruzwa neza, n'izindi produits zose zafasha company cyangwa si company ikeneye kugurisha. Aha rero iyo wakoze video uri gufasha company kwamamaza, ushobora no kugushyira video yawe kuri company ifite ya product ishaka kugurisha. Urugero twaguhana nka fiverr.com, aho ushobora kujyaho ukagurishaho video yawe bitewe n'abantu baba bahari bashaka ya video yawe kugira ngo ibafashe kwamamaza. Ubu buryo bwagufasha gukorera amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro kinini bigusabye. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga gutanga ibitekerezo byubaka business. Ama business menshi akeneye ibitekerezo biyubaka ku mbogamizi se, ahantu bitari kugenda neza se, n'ibindi bikorwa batari gukora neza, aho bakosora se, serivisi zabo uko ziri kugenda se. Ahangaha ushobora gutanga ibitekerezo byubaka binyuze mu kohereza message direct cyangwa se kohereza ama email ku message zabo. Iyo utanze igitekerezo burya ufashije business kuzamuka. Ni kuri iyo mpamvu rero ama business menshi ashyiraho amafaranga ku muntu wese uzatanga umusada cyangwa se ubufasha bwo kuzamura ya business binyuze mu gutanga amakuru. Ku mwanya wa karindwi turahasanga gucuruza kuri internet. Ushobora kwibaza ngo ni gute nakwinjiza amafaranga gucuruza kuri internet? Yes, birashoboka gucuruza kuri internet. Iyo tuvuze gucuruza kuri internet ni uburyo ugura ndetse ukanagurisha ibicuruzwa byawe kuri internet. Aha rero ushobora kugura ibicuruzwa byo mu gihugu imbere ukaba wabigurisha kuri internet, utanga gahunda yo kwishyura, hanyuma umuntu yakwishimira igicuruzwa cyawe akakwishyura then kikazamugeraho. Ubu buryo nabwo bwagufasha kwinjiza amafaranga kuri telefone yawe kandi nta gishoro kinini bigusabye. Bivuze ko urangura mu gihugu hanyuma ukabasha kugurisha hanze kandi ku mafaranga menshi nta gishoro kinini bigusabye. Ku mwanya wa munani turasanga kuba umujyanama. Iyo tuvuze kuba umujyanama abantu benshi bumva ko ari ibintu bigoye cyangwa se kuba uhana n'umuntu kenshi cyangwa se kuvugana n'umuntu imbonankubone, ariko si cyo bivuze. Ahubwo kuba umujyanama icya mbere ni ukuba ufitiye ubushobozi ushobora gufasha umuntu akagera ku cyo yifuza n'ikibazo afite kigakemuka. Kuba umujyanama ntabwo bishobora kugusaba degree cyangwa se ikindi cyangombwa. Icya mbere ubushake, ubushobozi wabikora. Icyo usabwa ni ukuba ufite ubushobozi bwo kugira inama umuntu ku kibazo afite, ku buzima se n'ibindi. Ahangaha ushobora kwinjiza amafaranga muri ubu buryo. Kuba umujyanama ushobora kwinjiza amafaranga kubera ko umuntu wagiriye inama akenshi ashobora guhitamo kuguha amafaranga akagushimira. Iyo agushimiye burya uba winjije amafaranga. Ikindi ushobora gushyiraho uburyo bw'uko uzajya akwishyura buri muntu wese wagiriye inama. Wenda ushobora kuvuga ngo umuntu tuzamana amasaha atanu azajya yishyura 5,000 gutyo umwanya wose mumaranye akakwishyura. Ubu nabwo ni uburyo bwagufasha kubona amafaranga kuri telefone yawe kandi nta gishoro kinini bigusabye. Ku mwanya wa cyenda turasanga gutegura ibirori. Aha twavugamo ubukwe, amasabukuru n'ibindi. Icyo usabwa ni iki? Usabwa kuba ufite ubushobozi buhagije kugira ngo ubashe kuba wategura ibirori. Iyo ushobora gutegura ibirori, ushobora gutegurira umuntu ikirori ukoresheje telefone yawe nta kindi kintu bigusabye niyo mwaba mutari kumwe. Aha rero ushobora gutegurira umuntu nk'ubukwe nubwo ni kuri telefone, ukamutegurira gahunda z'ubukwe, ama design se n'ibindi, ahangaha akakwishyura. Ubu nabo ni uburyo wakorera amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro gihambaye bigusabye. Ku mwanya wa cumi turahasanga gufasha amabizinesi mu bushakashatsi. Amabizinesi menshi akeneye gukora ubushakashatsi, haba ku mikorere yayo, haba kuri serivisi zayo n'ibindi. Ahangaha iyo uramutse ubaye umwe mu bafasha bizinesi ukora ubushakashatsi, ni uburyo bwo gukorera amafaranga kuri telefone yawe nta gishoro kinini ubishyizemo. Ushobora kwibaza ngo ni ubuhe buryo nafasha business gukora ubushakashatsi. Uzabona business nyinshi cyane zitanga ibibazo
nibyo twakwita amasavi akunze gutangwa kuri interineti kenshi cyane. Ahangaha buriya ni uburyo bizinesi ziba zikora ubushakashatsi, uburyo ugenda usubiza ibibazo ubazwa, burya bizinesi ikugenda amafaranga, burya rero uburi kwinjiza amafaranga kuri telefone yawe. Turabashimiye cyane, murakoze kudukurikira, murakoze cyane, kanda subscribe, share, like na comments kugira ngo ukomeze kudukurikira. Ubutaha tubagezaho uburyo noneho ndetse n'ahantu wakoresha buno buryo bwo hejuru kugira ngo ubashe gukora cyangwa se gukoresha telefone yawe winjize amafaranga. Murakoze, ciao ciao.